ikintu cyambabaje ni ukubona umuvandimwe nyine yirengagiza filipita mwubaha nk'umunyamakuru w'umwuga ariko si umudijomwuga filipita ibintu urimo urakora urimo urereka abantu kuri kunshyira hasi urimo urereka abanyarwanda kuri kunshyira hasi kandi wirengagije imikorere yanjye decoys buyaprodding ahe heeeeh doke wowe ubibara nkaho iriya awa adariya firipita ntago ari ukubibara niye ni ibintu bye n'ibintu bye ntago ari ukuvuga ngo ni ukubibara burowu aho uri kunyumvaho kuri kw'ibintu urakuze reka guca ku ruhande wereke abanyarwanda kuri kugeza ubungubu ngeyo firipita kuba ataranominiyemo binyereka ko ari in avuga indimi ebyiri ibi ntabwira umuntu si byo akora akongye mbasuzume nge mbifurize kugubwa neza ni mu rwanda n hanze yarwo ngirango ni igihe cyiza cyo kubaganiriza muih muri mungo ngo zanyu muriguma mu rugo mu bitandukanye kandi nanone aba mu kazi tukagira e igihe cyo kuganira bakamenya amakuru atandukanye ibyamamare yu munsi reo asuye dij fresh. umeze sana kabisa cyane mu minsi ishize icisazasuheye n'indirimbo nshyashya bro buri kuwa mbere mbere kabisa nashyize sekura remix hanze ubu ngubu amashusho yayo ari hanze abakoboyi bagende barebe kabisa ni indirimbo wahisemo muri muri ipi y'indirimbo zindi wari wakoze kuki iyo wahisemo ari gusubiramo seko mu busanzwe ntago ari ni igitekerezo ngira ngo cy'umuntu uriya pete santosi twakoranye yampamagaye ambwira ko akeneye ko dusubira na miliyoni irimbo ntakoze agapfukamunwa ndahumbwira ntiy'indirimbo rero agapfukamunwa bisobanuye masike kuko ni umunyamerika ntabwo aba azi ni ikinyarwanda rero nta mpamvu yuko twasora indirimbo ijyanye n'ibi bintu bya pandemike none kandi mbona dushobora kuba tugiye kubisohokamo mpitamo ko dukora sekura rimigisi kuko izindi izo nayo nazikoreye amashusho utu ni santosi santosi ni umunyamerika narabibyo mbona ba finlandi ese ntibeshye mwahwiye gutera inzu sayama social media wageze ngo hari ibyo atazakora se ni ukuvuga ngo we yabonye indirimbo zanjye urabizi social media hari ukuntu ugwa no ku muntu utashakaga kumureba deni arabikurikirana aranyandikira ndamusubiza duhana nimero gutyo niho havuye rero anyereka ibikorwa bye nawe anyereka ko ari umuhanzi tuhita dupanga gukorana gutyo ni mu buryo bwo kwagura umuziki muri makeya umuziki ukora wukoragutira umudije ubusanzwe n'umuntu w'umudije ushaka no kumwaka ati sitamu imuta yeeeza itodiye nyine ntarebe ni ukuvuga ngo kano kazi ndakavanga uko bigenda bikivanga byose nyine ugasanga biziye rimwe ibyo byo kudija impano ikaguka nyine ariko n'ubundi ngewe kabisa ndi umu atisite ntago ari ubudije gusa gukora umuziki no kudija ntago bikuvanga aho ari aya ntago bimvanga ngira ukuntu mbimanaginga nyine ubuntu ko nta akazi n'ubundi twabigize akazi ukabivangavangavangaho kugira ngo bikuvange wowe eeee kayise wari umaze iminsi mbona yuko ibintu byo gusohora ndemba usa n'uwa n'ubigendamo gahoro ariko nanone no kudija wenda hajemo n'ikibazo cya coveninitini ariko no kudija ntabwo wari ukigaragara ku maradiyo siteshoni ku mativi siteshoni ntabwo wari ukigaragara byari byagenze bite mu minsi ishize wari ubu mu bigi eeee ni ukuvuga ngo nyuma gatoya yuko batuzaniye yaguma mu rugo y'umwaka ushize ndumva ariho nahagarikiye gukora kugaragara ku mativi n'amaradiyo ni ukuvuga ngo rero ni haziyemo nyine icyo kibazo cy'uko twageze mu gihe cyo kuba turi muri pandemike deni hazamo no kuba nyine umuntu ntago ari muri muvuma sitire aho dukura amafaranga aba ntago wajya gusohora indirimbo udafite ubushobozi amafaranga atarimo araboneka nta kazi ubigendamo gake ariko uko imana yagendaga inshoboza n'ubundi narakoraga ikindi nari mu gihe mu bintu byo kwigisha abanyeshuri bahangiye ibintu byo kudija ngira ngo ibyuma wabibonye hariya twabaga turi gukorera hano mu rugo n'ubundi reka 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 nisimbukire n'ibyo ngibyo byari ngombwa na mabudetse abantu baba bagomba kumenya ariko rasi tayime ndibuka ndimo ndakora interiviyu na ferpeta nibwo hari hasohotse posite wari wakoze kakayikuku wakoze posite icibikuba ugaragaza ko ferpeta atakubaniye mu kukunominitinga ni amahirwe nge yuko nanaganiriye nawe uyu munsi ndamufite verisiyo zitandukanye iriya posite uyikora warubabaye ofu kose ni amarangamutima yanjye kuko bingora no kuyahisha nari mbabaye bya nyabyo byanyabyo iki cyakubabaje kurusha ibintu ikintu cyambabaje ni ukubona umuvandimwe nyine yirengagiza yirengagiza ukuri kw'ibintu yirengagiza Ntabwo nari nzi ko umuntu ashobora kubaho avuga indimi ebyiri kuriya cyangwa akora ibintu bitandukanye n'ibyo wakwereka ko yakora ese mbyandika kuriya ku rubuga rwanjye ndavuga nti ni uburenganzira bwanjye cyane ko nta n'umuntu natutse ndibuze gusa usa n'ukijya mu mizi gakeya fpr tuganira yarambwira tirenze ariya namarangamutima ye yumva yuko njye nakabaye imushyigikira nk'umuntu twakoranye cyangwa se yumva ko we na nakabaye inyuze ku ruhande ariko mu buryo bw'umwuga nta bushobozi nari mfite bwo kumushyiramo nawe ni kubyeme biriya biriya nge nge siko mbyemera siko mbyemera kuko ndi umudije kwanza ugiye gufata iriya kategori ukabipanga muri buriya buryo nge nabonye n'amaso yanjye mbita mbona ko nta makuru ubifiteho ibintu by'abadije upfuye we kugira ngo igikorwa cyawe kigende neza nanjye tinangerekanerekane ko nshyizemo kategori y'abadije mba umuntu wa mbere mu agahigo ya gahigo ko urabizi awadi zose ntabwo zari zigeze zigiramo iyo kategori si ukuyirwanya kwijyamo ahubwo icyiza ni uko yakabaye ijyamo ku muntu ubikoze abifiteho amakuru neza philippe itamubaha nk'umunyamakuru w'umwuga ariko si umudije w'umwuga

kuri ya cyiciro wavuga ngo uti kuba watanshyizemo kuba iki wabonaga hariya arenze tureke no kubica ku ruhande hariya wari ufitemo umwanya muri bariya batanu umwanya ntago wakabaye uburamo ntago uburamo kuko aho wahita ujya kumbaza ngo urabona wakuramo nde kugira ngo ungemo ntago navuga ngo mpoyetingi ngo nakuramuye ariko nk'ingihe nk'andi ubwanjye ngiye gutegura irushanwa cyangwa awadi categori ziba zitandukanye buri kategori ziba zitandukanye ku buryo ntashobora gufata umudije aba basaza ba bisoso twemera nk'abakuru bacu ngo nge kumutondeka hamwe na marino ntarenzo tugira ukuntu twinjiye nkange ndi kuri generasiyo ya gatatu kuri bisoso ugahitaho gufata bisoso ukamuzana gukompeta nande naba ira n'umunyeshuri wiwe cyapfuye cyapfuye kabisa aho kiba cyapfuye cyane byumvikane ko rero

hari aho wagaragaje ko ashobora kuba najya gukora interivise ku buri kanya ngo njye ngaragara ku itangazamakuru ndi kuvuga ibintu nta bikorwa Njye uzacunge ngaragara mfite igikorwa cyo kwereka abantu iyo ntacyo ndatuza ntago guhora umuntu agaragara ari ukujya mu ma interivise ya buri munsi ngoba ntago kariya ariko kazi konyine hari ababifashe bakabigira nk'aho mufitanye bivu cyangwa se urwango mu kinyarwanda hari urwango ufitanye na fekwita nge nta kibazo cyihariye nigeze ngirana na philippe ita nta kibazo kabisa ahubwo natangajwe n'ukuntu nabonye ahubwo ngenda anegezwe iruhande mu mikoranire yanjye nawe mu buryo navuga buteruye ariko bwa buryo bugenda bukwereka ibimenyetso ko umuntu afite uko akubona cyangwa ari uko agutekereza ngenda mbona utuntu twinshi harimo kutasubira mu kiganiro cya the choice uyu mubaki itangiye si twe twagitangiye se ntimwarimuhari ntimwarimuhari wakivuyemo ugute twavuye kiriya kiganiro ni ukuvuga ngo kovide ikiza bavuga ngo tugume mu rugo ngewe umuvandimwe yari angenge imikorere irahindutse ngo bagiye kureba uburyo ngo bagabanye abakozi hariya eee ngokuko ngo niko babasabye ngo ariko ngo sho ngo izakomeza ngo shoyaci zakomeza ngo kandi ikindi ngo amamodoka ngo hari ukuntu bigoranye kutugeraho mpavuga se ko mbon'umudije wundi bari gukorana we bamugeraho gute aba mw'isibo urabizi ibi kizabyo narabyumvaga hari igihe umuntu atakugeraho hari n'imodoka y'akazi yadutwaraga yesi ariko ntabwo yiyongeye kuza kumfata ikindi ntiyongeye guhamagarwa no kuri isibo nta mbaza ko hari icyo mfana filipita bigenda byunganira kuri ibyo bintu njyewe yabimbajije kabisa nyuma gato tukiri nko mu kwezi kwa ntarasora n'agapfukamunwa jado yari amamagara arambaza ngo bimeze bite ko ntakikubona muri shopu hari icyo ufana philippe ntihambwirange ntacyo kiretse ahubwo wowe umwumbarije urumva rero hari hakiri kera so mbihuza n'ibyo bintu no kutanshyira muri awa adi nkahita mbona ko hari ikibazo mfiteho areke kwijijisha ahubwo atubwire ikibazo kuko wadatariye ariya isi dutangira detoyisi ko twari turi kumwe icyari ikiganiro cya andi n'andi ikiganiro cya filipita M irene n'arenzo dj dj yegejweyo haze uwundi ni nk'ubu ngubu nkubwiye ngo indirimbo bita zana iri kuri akawunti ya dj renzo nkahita ngaruka mu banyarwanda mvuga ngo zana si yanjye kandi iri kuri ca nayanjye choice bayapulodinga hehe eeeh doke wowe ubibara nkaho iriya awa adariya ferpeta ntago ari ukubibara niye ni ibintu bye n'ibintu bye ntago ari ukubwira ngo ni ukubibara buru aho uri kunyumvaho kuri kw'ibintu urakuze reka guca ku ruhande wereke abanyarwanda ukuri uko gutandukana kuri iyi shibo niko kwavuyemo umwuka kwavuyemo gutangira ku ndetse n'ubuze ukuntu byagenze vema ko twari dufite intego imwe dufite ibikorwa bimwe tugomba kugeraho ariko ntangira kubona tanto turi kuvanga ni dj rezo na dj philippe hari abandi badije benshi birumvikana baba bakeneye kuzamuka ariko dufite intego hari ikintu twagombaga gukora ni nacyo twaberetse dukorana tujya gukorana amakorabo indirimbo tanto ukazisanga ku ndirimbo ugasanga indirimbo ni nk'iyangiri kwa philippe ugasanga nk'indirimbo ya philippe bombe nanjye n'ingi yawe yapilodingi ku madigito platifomuzi yanjye urumva hari imikoranire yanjye nawe yari yarihari ariko sinzi ukuntu byagenze ariko kuva icyo gihe kabisa kuva mu ka kabiri nge natangiye kube n'utumenyetso kuri firipita bw'uko navuga ko ari nko gushyira iruhande atanabikubwiye sinzi ahubwo ikosa naba aramukoreye rituma firipita ubwo yiyicara aravuga ngo ngende umudije wa mbere mu gihugu ugacyagategura amawad isinzemo umudije batanu nduwakangahe nturi muri batanu nyine ntabo mbyanze ariko wasanga wakaba yabikubwiye atari umwaka yatbib indirimbo nakoze filipita kuva twatandukanase hari indirimbowabonyeyoeye hub ni nde ukora mm. se hagati aho ngaho kuburyo nujya kunjjango sinkora b mm. bibintu iriya kategori nabikubwiye ipanze mu buryo burimo akavuyo kubera ko umuntu waipanze naweubwe nta makuru bifiteho yeah. ndibuka nabonye ngenda filipe ita ndamukurikirana kuri yutube kabisa nk’umujama wanjye nabonye interiviyu yabo ejo bundi bikoresheje we na irene kuri cano yabo arabivuga bavuga ibintu bakisubiramo ngo we ngo niwe wazanye kategori ngo y'ubudije ngo twayanze urumva mwapanze ibintu mutazi ibyo bintu rero kugira ngo bizamure umwuka mubi nabonye atari no muri kategori y'abadije gusa ikiriya ni igikorwa umuntu aba agomba kwitonderamo ntabwo ari uguhuguka ngo ujye gufata amazina kandi firipa idafite ikibazo ni ukuvuga ngo biriya bintu njye mbifata nko gufata izina ryanjye ukarishyira hasi tu kuko twaranakoranye iyo umuntu mutagikorana hari uburyo niyo mwatandukana usigara umwubahamo ariko nta risipegite kabisa iyo ubivuga agahinda uba ufite iyo ubipositinga agahinda ubipositinga nawe renga ubanza bitari mu kazi gusa ubanza no mu buzima busanzwe n'umubano wawe na fe bitapari iyo gukorana n'umubano wawe arahise uhagarara nge ntago ndi ndyarya ntago ndi wa muntu ngo uzajyeho ngo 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 uhamagare ndenzeho bitameze neza ntiyo ntacyo kiri kwica iyi indasitiri kuba umuntu atavuga ukuri gutinya kuvuga ukuri kubwira umuntu nkuriye ukuruka amubwira ati ntibimeze neza wibeshye kandi koko nawe ndabizi aho ariko abizi ko iki kintu kimukomanga ku mutima so ni uburenganzira bwe ni awadize ariko icyo kintu kiba kigo agomba kukizirikana burowu kabisa njye none ahangaha ntakubeshye nkubungubu arirenze njye nteguye nka awadi bakambwira ngo umushyushya ari ugamba mwiza cyangwa umunyamakuru w'umwuga abana mu badije mu badije ho ntiyazamo nawe urabizi ntabwo yazamo ngiye gutegura kategori nkashyiramo abadije ariko mu banyamakuru b'umwuga namushyiramo mu ba emusi namushyiramo muri batanu ntabwo yaburamo wamushyiramo kuko muri inshuti cyangwa kuko abishoboye konge ntago nawe gukorana na philippe itabasha gufata mikoromani twari dukeneye kombinezo kandi byarunganiranye philippe itabaye umushyushya rugamba mwiza icyo gihembo umudije mwiza niyo mpamvu iriya diyo mwayibonye mukavuga ati kabisa ntago twari dufite izina nka gurupe ariko twarubahanaga nk'abavandimwe nge rero nonaha nawe abimbone firipita ibintu urimo urakora urimo urereka abantu kuri kunshyira hasi urimo urereka abanyarwanda kuri kunshyira hasi kandi wirengagije imikorere yanjye akabiza agushinja kuba ari amarangamutima yawe ushyira imbere ukica akazi ugashaka ko yica akazi gute kumubwira ngo agushyiremo kandi abona abandi bakoze nta n'ubwo herega njye biriya narabyutse ndabibona uzi ko biriya bintu nanatunguwe ndetse sinarinzi ngo watsi gowingoni narabyutse eee ndavuga amahe ikiganiro twatangije de choice na wa mudije umuhagarara inyuma wa agisi ntago ari kugaragaramo none abantu baba bahagaze inyuma ya firipita rero ubwo bigaragare ko nta kintu baba bari gukora na aremeza neza niba yarabaze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri akavuga ngo aba badije baragaragaye ubwo kuki muri de choice hatavuyemo n'umudije n'umwe mu badije babiri bagaragaye ni icyerekana ko nta marangamutima yari afite ubwo abantu bakorana bose baracyagerageza rero ari umuhanga ariko atari ku rwego rwo bahatana biriya ni ibintu none se abo yashyizemo bo ntibagaragara ku mateleviziyo nk'abandi Ni iki kindi bakora kitaricyo ubundi arimo arakora kandi ibiganiro byose birakurikirana firipo itakiriya kintu ngewe vuma kiracuramye nta kuri kurimo ni iki nyuma iriya kategori y'abadije najya no gutegura ibintu butahajya yirengagiza azabanze abe umudije w'umwuga amenya ibya badije ngo ni ibiki amenye amateka ku badije bo mu rwanda uba urajya gufata abantu mani abantu badukuriye ni abasaza mu gakino ukaza kubazana ukabahuza n'abana b’ejo wundi ugahita uvuga ngo tugiye guhanganisha edase zina ryurira muri genda urashaka kuryica cyangwa se ngabo hari ibindi bintu ushaka kugeraho ngeheriya se mba nkifata nka awadi mwari inshuti mbere ubushuti ngiye kuri ngena aranamubabariye mani kugira ngo urebe ko nta muri inshuti bintu naragenda nkur'incuti ntago ntavugana nawe yamana ubushuti navuga ko iyo kimara kunyereka ko nta kintu tugomba kuvugana njye ntago nabuhatiriza sibyo biravuna cyane kwereka umuntu ko mugomba gukorana kandi watabishaka njye firipo itanyegejeyo anshyira ku ruhande imikoranire yanjye nawe njye ubwanjye nkoresheje uko mbibona ni hariya kandi uba uri no hasi niko bingembe ifata jya ku ruhande kandi uba uri no hasi kugira ngo ubone ko ari nange urenze so namuramurebye mu mayinteriviyo ukuntu yavugaga narakurikiranye ukuntu avuga ariko firipa itandagira ngo nkwibutse weho wowe urabizi ko tuziranye arabizi ko tuziranye kabisi tureke kubeshya abantu agenda asubira inyuma arebe ibikorwa twakoze arebe bibiri na makumyabiri arebe ibintu byose abone kujya gukinira ku izina ry'umuntu nababisosa narabibonye ko bazivuyemo kuko babonye ukuntu ziteguye bitujuje ubuziranenge ahari kuko nta muntu waganga uyu ntacyo umuntu niba avuze ngo ngo ngeye mu nkuremo kubw'inyungu z'akazi kandi nawe reka nawe andi nazo ni akazi si umudigesi agahita asezera n'ibintu biba bitumvikana bro mu buzima busanzwe nabwo mwari rezo mwari inshuti na fayapeta anavuga ngo mwari n'abavandimwe sinzi niba nibeshye ariko ubushuti bwanyu nyuma ya y'abiriya byose mwari kuva mu kwa kare ngo bakushize buracyakomeje ubuyobo ubu nshuti ibintu byabaye kuriya buracumbagira ntabwo bo navuga ngo bwavuyeho ngo nge sindimana nemeza cyane ko ntajya ngira n'ibintu by'inziga nabikubwiye iriya fotongeye bwarakeye ndagenda ndanabisiba n'umvu bwanjye nyine naranarije ndareba ndavugana ariko firipa ita niba ari gutya ameze bwaracye mbona n'abantu bose bamwihaye ku nkoranyambaga mbona afitanye n'ibindi bibazo byinshi cyane n'abantu ndavuga ndavugane e ngere kambe mubabariye ngenumvise ahubwo mufitiye impuwe hari ukuntu byuka ukabona ibintu umuntu arimo ugahita ubona ko nawe afite amanyanga akabikura izo ni impuwe ngena mugiriye impuwe n'impuwe cyane ni zimwe zabiheye ngena mugiriye impuwe nahise nyisiba yafoto nyisi ba n'ibintu byose nari nanditse kubera akababaro mbikuraho karashize shange ka rashize uburibwe yemeze neza kabisa waramuhamagaye byibuze ntabwo bikeneye kumuhamagara ntese ko ari wowe wampeyemukiye ngenda amuhamagara gute firipita ni wowe yaraguha positingi iriya foto ntabwo yigeze abampamagaye bari mu kiganiro bagira ngo bacuruze na irene abampamagaye rave ntabwo nabemereye narabahakaniye ntaraba bampamagaye ndi kumwe na famiye kwanza icyo ni cyo mbere ngo ngo turagukeneye ndavuga irene uri umukozi wa filipita bumfushije gatoya nta n'ubundi ni filipita ugiye kumpamagara kuri cano ye ngo yiganirize nkuko nawe ubonye babikora ubu none dufitanye ikibazo wowe emmy ugahita ujya kuri cano yawe ukampamagara urumva ubu bifashe nk'ibintu bifite uburemere cyangwa ubufashe nk'imikino n'ubundi ngo dukomeze ducuruze basonaye ntabwo muraganira wena nta kintu ndaganira nawe kabisa ni ikibazo abantu bafashe ku rwego rumwe cyangwa urundi bitewe n'ubukana wabyandikanye ubona ari ikintu kizakemuka ko abantu mwakoranye abantu mwabanya abantu mwaririmbanye ngewe ni twagendanye n'ahantu henshi hari ibintu byinshi nagiye wenda mbona ubuvandimwe bwanyu bwinshi ndabuze cyangwa se ubushuti bwanyu bwo mu kazi nibwo nzi bwo mu rugo simbuzi uriya mubana uzongera ugaruka hagati ya rengwano na filipe nawe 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 nshaka ngewe ntago mbitega iminsi ngo ni ibintu bita kuko igihe ntago iyo ngiranye ikibazo n'umuntu ndebe uruhande rwe rubi cyane kuruta urwiza ntago bivuze ko adafite urundi ruhande ho ari umuntu mwiza urwo ruhande rero ni rwo mperamo amahirwe yo kugira ngo tuzongere tuvugane birashoboka ariko ntago ibintu yankoreye nshobora kongera kumuha amahirwe yo kubinkorera yesi ntabwo nshobora kongera kumuha amahirwe yo kunshyira izina ryanjye hasi kandi biriya nanone iyo ntabivuga ntiyari kubimenya ko mbizi ko ariko agenda abikora njye niba mpamagawe we nudukoresha akambaza ngo mufitanye ikibazo n'uyu no muntu birumvikana ko aba yakibonye ko giharin cyari gihariri kukimbwira umunkuendandabona sui kitika byagenze gute ko ntakiri kuza no imodoka ngo zarabuze byuka nzkfite gusaba inkuru twaye imodokaa fiiita mm -hmm. ujya ku kazi nimodoka kuko ntabo bakwisibo mm -hmm. hari utuntu tw'uducengamanywa umuntu ukubita nawe nk'umuntu mukuru ugakoresha ubwenge bwawe tu nagiye ku ruhande njya ku ruhande njya ku ruhande njye mbifata nk'aho navuga ngo ni nko kwegeranya ibimenyetso byo kugira ngo ndebe uko anekereza ndanaceceka nabona nakoze igikorwa bararayikinze yakoze reyakishoni kuvugana ni kwa kuvugana nyine bita umusaza we umeze fureshi cyane ko nyine aba ari na biza ari mu kazi abantu bigeze kumbaza ku bijyanye n'imiziki ngo ko tutagikorana imiziki ntago imiziki nari kuyikorana n'umuntu utari kuboneka wenda aho niho byahereye njye mbitekereza ko benshi bagiye banamamagara bambwira ngo umusango bimeze bite ko tutakikubona muri de choice nka buri kintu mbabwira ntabwira ngewe ntago ntose nahita mbwira umufana ngo ngo ntago imodoka icyeze akumfata kandi turi muri ntago naca mu muhanda ngo nta nubwo nari mu buzima busanzwe mfite n'ukuntu iyo modoka itazaga nahamagaraga umushoferi wanjye nanjye nkambwira ati “ ngwino nawe ntabwo yemerewe gutambuka abari bemererwa gutambuka n'abo ni abari mu kazi gusa so mbona ko filipita afite impamvu ahubwo nanjye muzamumbariza impamvu yagiye anyegezayo gutyo tuzamenya impamvu noneho duhure wenda tunabiganire ariko biragaragara ko ngenda amweretse ukuntu mbibona ibintu yankoreye birahagije ku buryo njye nabihuza no kuba naranditse ariya magambo kandi mfite rezo yo kubikora ndibuka mutangira gukorana ku isango renzo wari umudije mwiza wari wari umudije mwiza ariko izina ritaraba rinini cyane nk'irya philip wari umunyamakuru uzwi kirage ubanze mwari ugufashanya yaragufashije ibintu byinshi ugire kone ibintu bimwe na bimwe wenda philip yagufashe muri kariyeri yawe nda ni ukuvuga ngo kare nakubwiye ngo ntago na Ntabwo nareba uruhande rubi gusa uruhande rubi rw'umuntu n'urwiza ndarwibuka ikindi abantu ngenge gukorana na philippe itasimba ihakannye ko atari icyo yamfashije ariko nanjye ku rundi ruhande naramufashije ku ruhande runini kabisa philippe ita kugira ngo ajye kwiyita umudije abantu babyemere nuko babona agakanzu ko turi kumwe atari abari kumwe nanjye nta muntu akivuga ubudije babaga bamuteye amabuye no mu makarabu arabizi ngewe namujyanyemo mu makarabu abantu batuma bamumenya mu makarabu philippe ita philippe ita yarazwi nk'umunyamakuru wo kuri radiyo aza kuza kuba umudije kuko abikunze wigeze kumbaza ntahantu twahuriye bibiri na cumi na gatatu twahuriye ari umu emusiyo ari umunyamakuru tugahurira ama eventi ariko nyuma mbona philippe itako ashaka kuba umudije kandi ntabwo waba ushaka kuba ikintu ushaka kuba umushoferi ubana n'umushoferi ngo bikunanire ariko titire yagiye yiha nyuma rero aho bici intege ngira ngo n'ibintu by'ubudije urabona ko nawe yagiye abigendera ku ruhande rero sinamenya ngo ni iki ntago twigeze tubyuka mu gitondo ngo tuvuge ngo ntuzagaruka ngo ku isibo ngo muri de ciyuwesi ngo nawe ngo nto a a hari impamvu byanze bikunze kandi nanjye ntazi ahubwo namweretse ko nabimenye ntakibonetse muri ziriya awadi ziriya awadi we wumviye nonaha kugeza ubungubu ngewe firipita kuba ataranominiyemo binyereka ko ari in avuga indimi ebyiri ibi ntabwira umuntu si ibyo akora hari n'igihe umuntu abagirango akuryoshye wenda mukomeze mukore wabona ntari n'umudije mwiza ahubwo ariko kubera iki abimbwira niba ntari umuntu mwiza rero mbwira ati ntibiraba byiza ariko nanone ubimbwire ntabwo wamfata firipita ntabwo ari manaja wanjye ntabwo ari wowe kubangwa yari azamuye ntiyari imikontra kwaro gukorana ntabwo akwaro ukuzamura kandi twarazamuranye ku mpande zose kuko naramuzamuye nanjye mfite puratifomu yanjye nawe anzamurira kuya iyo abantu bafatana nibyo ngo babiri bishumye yari nayo gahunda boro kubona abantu bari gukora bishyize hamwe aribyo biri kuzamuka twakoranye ntago gahunda ngo renzo ngo nzamura ngo firipe itanzamura oya twese twarebanye mo ubushobozi dufite tubona gukorana hanyuma hagati aho ngaho turi kugana no ku musozo urakora iki wamweretse wamweretse uruhande rwawe ko wabimenye hari ibyo wamenye witeguye gukora iki kugira ngo icyo kibazo kirangire nge ntabigiramo uruhare kizarangira niba bibona nk'ikibazo koko nawe ubibona nk'ikibazo ngehe mubonamo ikibazo ahubwo ntabwo ibintu ari cyo kibazo niwe kibazo ni ikibazo filipita ni ikibazo kuba ashobora gukora biriya bintu ni ukuvuga ngo n'imikoranire yanjye nayo nnyeretse ko yanyeretse ko hari ibintu byinshi byapfuye kubera turya uri kubyumva niba ushobora kumbwira ngo ndu umudije wa mbere nonaha emmy nta mezi atanu ugahita utegura wa wade bose ibikorwa ntakoze ubundi muri bibiri makumyabiri n'ibihe ko twari turi muri covidi nge nasoye indirimbo nasoye izana umwaka ushize mu kwezi kwa kabiri nibwo bukeye bwaho bahise badufungirana nari mfite ibikorwa byinshi bigiye kujya hanze mu nyuma mu kwa karindwi nkora agapfukamunwa urumva nakoze ama mixte parenga atanu mu mwaka wowe urambwira ngo uranomina abadije nguru n'umudije ntana philippe ntana nansitopu agira umudije agomba kuba afite nansitopu uzagenda umubaze ngo twereke nansitopu byibuze abasoye kugira ngo twumve ko icyo kintu afiteho amakuru rero yajyanye amaranga ahubwo wowe yashyizemo amarangamutima ye yo gushaka kunyereka kwanza ko ndi hasi buriya ni imitima imerwa iba iganira iyo umuntu atagushyizemo ajya ku ruhande akavuga ati wabibonye ko utarimo yashatse kunyereka ko ndi hasi ashaka kwereka abantu ko ari wowe nawe wanzamuye nagiye mbibona ku makomenti bagiye bandika ku manto hari utuntu twinshi cyane n'ubungubu nge nawe duhuye namwibutsa akabona ko uw'umutima we ukamutsinda witeguye gufata iya mbere kugira ngo iki kibazo gikemuke ntabwo ari njye uzafata iya mbere arabibona nawe nawe ibingibi ndabizi ko bimugeraho nawe azamvugishe turebe uko tubigenza cyangwa ngaya ngaya rero iyo ryagaragaye ibyagaragaye ntabwo riba rikisha isuka uko biri kose niba ikibazo cyagaragaye kandi kikaba gihari kigomba gukemuka ari inzu wakoze cyane kutubwiza ukuri ukuri kuba kugomba kujya nge byararangiye bro byararangiye kabisa ko ndakomeje ibikorwa byanjye ndimo ndigisha abantu ubungubu ibijyanye n'ubudije nkashyiraho amatotoriyo kuko urabona batugumije mu rugo gahunda no kuguma mu rugo ndimo ndabishyira kuri yutubi cano yanjye imiziki irakomeje buri uko mbonye uburyo nyine ngira icyo nerekana sekura rimigisi iri hanze bagende barebe ku masocial media platform zanjye zose ya. ibikorwa biracyakomeje kabisa ntari ntaribi ubundi bintu bahazamo ntago habura akantu rumva wari uri amango twara mwambonye tukiri babiri mm. tusakuza nyine turi babiri ubuyu umuntu ari umwe mm. bisaba izindi mbaraga gukora okay, yes. so, wakoze bro mwakoze cyane emy okay.